Tuguha ikaze nshuti tubana kuri channel. Iyi channel ariyo Kamere TV Show, turabakunda turabishimira. Muri ab'ingenzi kandi muri agaciro kuri twebwe. Aho uri hose amahoro n'imigisha bigusakare aho biva ku Uwiteka. Uyu munsi rero dushimye Imana kuba turi bazima, kandi nawe niba utari muzima ntago ukwiye kwiheba, ariko ugomba kumva yuko ubuzima atari ubwa none aha kuba umeze nabi, ejo n'ejo bundi ushobora kumera neza. Uyu munsi tugiye kuganira rero ku kiganiro cyiza, aho tugiye kurebera hamwe ikibazo cyerekeranye n'umubyibuho ukabije. Umubyibuho ukabije ni indwara mbi kuko uyifite iramubangamira, abanini nta nubwo abenshi ntabwo bishima bitewe n'uko baba babangamiwe n'ubuzima cyangwa se n'umubiri. Ariko ntabwo ugomba kwiheba kuko iki ni ikibazo gikemuka kandi kikakemuka burundu ukamera neza, ari nayo mpamvu tugiye kuganira kuri iki kibazo. Aho umuntu ugifite ashobora kugira indwara zimwe na zimwe, harimo nk'indwara ya diyabete, hakabamo n'indwara ya hypertension bitewe n'ubunini ufite. Uko ugenda ugira ibiro byinshi cyangwa se ibinure, ushobora no kurwariramo umugongo bitewe n'ubunini ufite. Ifo feke ugomba gukora siporo kugira ngo nibura ubashe kuyengesha ibinure, cyangwa se ukajya ukora ukajya urya indyo yuzuye kugira ngo ugire ubuzima bwiza. Ntabwo rero ari ibyo ngiye kuvugaho gusa, kuko turakora umuti w'iki kibazo, aho mu minsi irindwi ushobora kugira ubuzima bwiza, ukagira inda itari y'ibinyenyanza, ahubwo inda igavaho igashiraho burundu, ukagira mu nda zeru nk'uko bakunze kubivuga. Uyu munsi rero ni byiza ko wakora subscribe niba uri mushyashya, kugira ngo ujye ukurikirana ibiganiro byacu bya buri munsi bitakugoye, kandi wibuka ko ugomba gukora ku nzogera ugakanda handitse all kugira ngo ibiganiro byacu uzajye ubibona. So tudatinze rero ngiye kukugira inama y'ibyo uzajya ukora. Nabanje kuvuga siporo, mvuga indyo yuzuye, ndetse ugomba no kuzajya wibanda ku mineke, imineke ya Gromsher, hanyuma ikindi ukazajya ukoresha pome, nibura ukajya wafata wenda pome eshatu ku munsi. Bizagufasha kuba wagira ubuzima bwiza, bigufasha kuba wagira amagara mazima, amagara azira uburwayi bw'umubyibuho ukabije cyangwa se ibinyenyanza. Ikindi uzajya ukoresha avoka, avoka ku ndyo yawe ya buri munsi. Avoka ni nziza cyane cyane, ubundi ujye unywa amazi, ubundi ukore siporo. Tudatinze reka dukore umuti wowe wakoresha mu minsi irindwi nk'uko nabivuze, ukaba wagira mu nda hatoya, ntugire inda iriho ibinyenyanza, ahubwo ugire inda ibereye umugore cyangwa se umwari cyangwa se umugabo, cyane ko abagabo benshi usanga bafite inda kandi bitari byiza ku buzima bwabo, kuko ariho ugenda ubona ko ugenda watakwa n'izindi ndwara zigiye zitandukanye. Ariko nanone niba uri ahandi hantu runaka utabona ibyo ngibyo, wakoresha inyunganiramirire kuko nazo ni nziza kandi zituma umubiri wawe ubasha gufunksiyona neza ukagira ubuzima bwiza. Reka dukore uyu muti, hanyuma ibindi turakomeza tubibabwira mu kiganiro cyacu. Njye muri kubana, ni njye Kamere Dalila, ni karibu. Hano rero dufite ikibiringanya, nk'uko ukibona iyi ni ikibiringanya, nicyo tugiye gukoresha mu kwigabanya inda cyangwa mu kurwanya ibicece. Iki ni ikibiringanya tugiye gukoresha. Hano tukagira na lemon, indimu, tukagira new grass, aya ariyo ngiyi. Ariko ndaje dutangire turebera hamwe uburyo tubikoramo.
Hano rero dufite amazi, ndabanza ndonge neza iki kibiringanya. Ndangiza ndafata icyuma nihateho ibi bintu by'inyuma. Ubu nibyo ndi gukora. Narababwiye ngo ikintu cya mbere making sure ko ibintu byawe bifite isuku, kandi akaba ari wowe ubyikorera, apana kubiha umukozi ngo aba yabigukorera, kuko hari igihe umukozi atabyitaho akaba yabikora nabi cyangwa se akabikora ntabikorana isuku ihagije. Ahubwo aho kwivura ugasanga ahubwo noneho uri kwitera izindi ndwara. Niyo mpamvu ibintu byinshi tuba dusabwa kuba twabyikorera, kugira ngo tumekinge shuwa yuko isuku yabyo ihagije. Urabireba neza, namaze guhata. Izi ni ikibiringanya ndi guhata, imyenda ndi gukata. Ngiye ndakoresha iki kuko kirahagije, ntabwo ari sipaka ngo ikoreshe cyose. Ubundi ndafata amazi meza, ndashyire mu glasi, ndangiza ndakata duto duto nshyire muri ya mazi. Ibintu bituvura ahanini tuba tubyegereye, ariko ntitubashe kuba twamenya ngo ni ibihe. Ugomba gukuramo duto duto ugashyira muri ya mazi, hanyuma ibingibi ubiraza mu mazi bikararamo, ukabiraza mu itasi nka gutya. Umajije kubirazamo, ubusipozo ke ubyaraye mu mazi, bwamara gucya ukabifata ukabiyungurura, ukayungurura amazi yarayemo muri biringanya. Ubundi ya mazi gusipozo ke byarayemo mu mazi, ufashe ya mazi wayayunguruye neza afite kuko yarayemo, ugafata indimu cyane ko indimu ikungahaye cyane ku ma vitamin C cyane. Ushobora gushyiramo indimu cyangwa se ironji cyangwa se mandarena, ntacyo bitwaye, ariko ibyiza cyane washyiramo indimu. Ni glace imwe, ushyiramo ikiyiko kimwe cy'umutobe w'indimu, ubundi ukabimikisinga. Warangiza ukanywa. Uyu ni umuti uzagufasha kugabanya inda cyangwa se ibicece mu gihe ufite ikibazo cy'ibicece cyangwa se cy'inda itameze neza. Ukajya kuri taye ukabaha mutoya cyangwa se ukabamanike niba ubikunda. Hanyuma ibi ukajya ubikora mu gitondo, ibindi ukabikoresha nimugoroba, kandi ukirinda kurya cyane, ahubwo mu gihe cyo kurya ukaba wakoresha
ibimwe nababwiraga mu ndyo yawe, ntikabureho voka, ntikaburemo pome. Pome ibe nk'umuti kuri wowe, kuko ni urubuto rwiza rushobora kugufasha mu kunanuka mu gihe cyihuse cyane, bifatanyije n'ibi igihe cy'iminsi irindwi uba umeze neza kandi ubuzima bumeze neza. So ushobora rero gukoresha n'iyi kofi. Iyi kofi izagufasha ugire ubuzima bwiza, unanuke nk'uko bishaka mu gihe utashobora kuzajya ukora ibi ngibi mu buryo bwa buri munsi. Turabakunda rero, wowe wabanye natwe ikiganiro gitangira kugera kuva kigeze ku musozo, wakoze cyane. Ngaho kwikirana urebe no kofi, urebe uburyo ikorwa, kandi mu by'ukuri abantu benshi bamaze kuduhamya ko abayikoresheje bakize kandi bameze neza. Nuyikenera uzatuhamagara tube twayikugezaho, kuko ntago ihenze, iri ku giciro gitoya. Utumva ngo ni kofi ngo wumve ko ari kofi irimo kafeyine, oya. Ni kofi ya natirere ishinzwe kuba yakamura biriya binure, ibinure byo mu mubiri, ibinure umubiri mu gihe utameze neza. Iyi kofi ikabasha kuba yaringaniza umubiri wawe ukajya ku biro, n'indeshyo yawe byose bikaba bigendana. Turagukunda rero, naho utaha, ciao ciao. Yes, waba ushaka kunanuka ndetse no gutakaza ibiro, koresha Bani Coffee. Waba ushaka kugabanya ibinure byinshi mu mubiri, koresha Bani Coffee. Waba ubangamiwe no kugira ibiro byinshi, kugira ibinure byinshi ku matako, ku matama, ku nda n'ahandi, koresha Bani Coffee. Waba ushaka kugira taye nziza ukambara ukaberwa n'imyenda yose, koresha Bani Coffee. Waba warabyaye ariko ukayitubyibuha, ukaba ushaka ikintu kikunanura, koresha Bani Coffee.